birashoboka ko ari wowe wahagarara urahagije haleluya ugataha ukabwira abana bawe ngo Yesu yarazutse ugataha ukabwira abuzukuru n'abuzukuruza ngo Yesu yarazutse iyo Yesu atazuka nta jambo tuba dufite haleluya iyo Yesu atazuka umugabo ajya gusenga agasiga umugore w'amaboko ati maze wowe ufurire unekere ujyane abana ku ishuri ndagiye naza kubw'icyo haleluya. Tugiye kwigana ijambo riri muri Matayo ibice ni 28 umurongo waho nidushaka duhere ku murongo wa 5 dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo aravuga ngo kuzuka kwa Yesu. 5 haravuze ngo ariko marayika abwira abagore ati mwebweho mwitinya kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe. Hari hano kuko yazutse nkuko yavuze. Nimuze murebe aho umwami yararyamye. 7 nimugende vuba mubwire abigishwa be yuko yazutse kandi azababanziriza kujya i Galilaya. Iyo niho muzamubonera, dore ndabibabwiye. Hanyuma dusimbutse tukagera kuri 11 ngo bakigenda bamwe mu barinzi bajya mu murwa babwira abatambyi bakuru ibyabaye byose. Bateranira hamwe n'abakuru bajya inama bagurira abasirikare ifeza nyinshi bati mujye muvuga muti abigishwa be baje nijoro dusinziriye baramwiba. Umutegeka naramuka abyumvise tuzamwemeza namwe tuzabakiza amakuba. Nuko bahera ko bijyanira ifeza babigenza uko bohejwe. Ijambo ryamamara i Buyuda na bugingo n'ubu. Amen. Haleluya. Hanyuma abo bigishwa ngo abo badamu bari inshuti za Yesu. Haleluya. Hari igihe kijya kigera umuntu akaba ataragera igihe cyo kuvuga. Yesu igihe yari ari mu butumwa bwiza yajyaga ahamagara intumwa ntihagira abagore bagira bati aboneka. Haleluya. Yatoranya abagore ngo bashyire hariya tubagaburire abigishwa bakaza bati ariko se ko ndeba bari abantu n'ibihumbi 5 tutabariyemo abana n'abagore. Haleluya. Bivuze ngo hari abantu ariko hari n'undi mubare. Haleluya. Bivuze ngo abagore nta butumwa bagombaga gutambutsa. Haleluya. Hari igihe mutavuga nta bintu biraba. Haleluya. Nta bintu biraba ubuzima bwawe. Hari igihe mutabasha kuvuga. Imana nishimwe. Hanyuma rero ariko ukareka kuvuga ariko ufite n'ikindi kintu wakora. Nta mugabo wigeze avuga ati Imana aho Yesu yapfiriye ubungubu nta wigeze amuhanagura ubuyenda. Nta mugabo wigeze atekereza ko ahantu aryamye hataba hari hoteli nziza. Hanyuma abagore bamenya Imana yabo. Ariko uwakora kuri teodora zacu. Haleluya. Uwakora kuri parufe zacu tukajya gutera umwami Yesu. Wenda hari ko ahantu hari hatahumura neza. Wenda nta mugabo wigeze atekereza ibyo uretse abadamu. Haleluya. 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 Hanyuma arangije arazuka. Yesu arangije arazuka. Haleluya. Mureke babwire iyo atazuka na bugingo n'ubu. Iyo atazuka na bugingo n'ubu. Haleluya. Iyo Yesu atazuka nta jambo tuba dufite. Haleluya. Iyo Yesu atazuka umugabo ajya gusenga agasiga umugore w'amaboko ati maze wowe
yazutse, ariko ngo marayika w'Imana arangije arababonekera. Haleluya. Arababwira ngo mwebwe ngo nimuhumure. Reka mbwira abantu bari mu materaniro, mwebwe, haleluya, mwebwe, haleluya, mwebwe ho nimuhumure. Haleluya. Ngaho nimugende mubibwire abantu, mumubwire ko, mubwire abigishwa, mubwire ba bantu twagendanye, mubwire ba bandi bose, mubabwire ko tuzahurira i Galilaya. Imana yacu nishimye. Hanyuma abadamu bafata inzira, ariko bakiri aho ngaho, haleluya, ngo hanyuma abarinzi barangije bigira inama y'ikinyoma, n'abatambyi bigira inama y'ikinyoma, baravuga bati rero umunsi bababajije umwami wabo yagiye, uzavuge baje dusinziriye, barangiza bakamwiba, bamara kumwiba bakamujyana, ngaya amafaranga. Ariko icyari kiraje abagore ishimwe kwari kuvuga ko yavutse. Mbwirira mugenzi wawe ngo Yesu yarazutse, humura. Haleluya, haleluya. Bwira mugenzi wawe ngo Yesu yarazutse, humura. Uko byaba biremereye kose Yesu yarazutse. Oya, Yesu yarazutse, Yesu yarazutse, niduhumure. Haleluya. Bafatiye umurwa, Imana nishimye, bagenda bavuga bati Yesu yazutse. Nabo abaca inyuma batanga amafaranga bati rati nyuma ndamwibye. Yo, haleluya, haleluya, bati Yesu yazutse. Imana nishimye. Abadamu barabisuzugurwa, barangije nibo batangaje umujyi wose ko Yesu yazutse. Baba ba mbere bo kuvuga ko yavuye mu gituro, baba ba mbere bo kwamamaza ubutumwa bwiza. Ntekereza ko ariko byabaye bitatu bisaranganya. Ubundi abapasiteri bari abagabo. Yo, haleluya, haleluya. Ntekereza ko byavuye aho ngaho, bakavuga bati abantu bavuze inkuru idasanzwe, bakaba aribo bashiritse ubute, bakajya ku mva ya Yesu bagasanga iyo nkuru n'Imana. Reka tubyemere, reka nabwire ukuntu batemerwaga, ngo babibwiye intumwa, bayibwirwa zibibwiye mu isaha byemera. Haleluya. Ntabwo zigeze zibikura uburyo aribwo babatanze kubumenye, kuko bo ibyabo byabajyanye umubavu humura neza. Haleluya. Ibyabo byari protokolo, ibyabo byari kuzana utuntu dutoya tutagaragara. Barangije muri bo baba bagari, baravuga bati tubyirukane bitarajya hose. Abo bajura bataravuga ngo baje baramutwika, umwana wacu ntabwo yibwa. Haleluya. Iyo Satani yasohoye, haleluya, iyo avuze ikintu aragikora. Imana nishimwe. Haleluya, haleluya. Imana yacu ivuze ikintu iragikora. Yesu wacu yavuze ikintu, haleluya, aragikora. Hari ibyo yavuze ku buzima bwanjye ngenda mbibona. Haleluya, haleluya. Hari ibyo yavuze mu myaka yatambutse, ariko ndi kujoyininga muri iyi minsi. Imana yacu nishimwe. Rero nawe humura, Yesu yarazutse. Iyo ahera mu gituro ntacyo twari kuvuga, ariko ba Mariya na Marita bari inshuti ze, barangije nibo bajyanye humura neza, basanga ntari mu gituro. Nawe humura. Haleluya. Umuri byawe byazuka none, umuri byawe byazuka ucyumvira ijambo. Yo, haleluya. Yesu nashimwe. Umumure. Rero turi mu giterane kivuga ngo umuhamagaro mu muryango. Haleluya. Wowe mudamu, wowe mugabo, wowe torero, wowe mwana, wowe, haleluya, hamagara mu muryango wawe. Imana nishimwe. Birashoboka ko ari wowe wakwirukana inkuru nziza mu muryango w'abantu bagakira. Imana nishimye. Birashoboka ko ari wowe waheka akava aho bari bari. Haleluya. Birashoboka ko ari wowe wabona marayika. Haleluya.
wowe ubyumvise bwa mbere, birashoboka ko ari wowe wahawe umwitero wo kubingingira, birashoboka ko ari wowe ugomba kubaheka kuko ari wowe wamenye, ntabwo ari bo. Birashoboka ko wowe umwe wenyine wakwakiriye bari bwari umuryango wawe wakira. Birashoboka ko ari wowe wahagarara urahagije, kandi ugataha ukabwira abana bawe ngo Yesu yarazutse, ugataha ukabwira abuzukuru n'abuzukuruza ngo Yesu yarazutse. Birashoboka ko ari wowe wabwira abantu humura, birashoboka ko ari wowe wakomeza mu muryango wawe. Haleluya. Iyo Imana iduhamagaye mu muryango ikaduha agakiza, ibitugize ba ambasaderi, iyo dusenga ntabwo tuba tukizirikana ubwacu, kuko iyo tugumyemo turi twenyine dusa n'abasazi. Imana nishimwe. Iyo ukijijwe uko wenyine uhinduka nk'umusazi. Iyo ibintu uvuga udafite undi mwumvikana ururimi rumwe, bisa nkaho ari amatangazo. Witwa wa wundi, witwa umwe wazazanye, witwa wa mugore utagira icyo amaze. Ariko iyo ugize umugisha ukarobamo umwe mukumvikana kimwe, mubasha kugera kure. Haleluya. Ni wowe rero wahamagawe kugira ngo ugire ahantu ugeza bene wawe. Ni wowe wahamagawe ngo nuko abo baryamye abo bamarayika ngo yashinze urwego rugera mu ijuru. Haleluya. Twebwe turahamagawe kugira ngo tubashe kugeza ibintu by'umuryango wacu hejuru, kuko kandi ngo marayika ngo yarazamukaga undi amanuka, amwe wajyana ibisubizo ari urujya n'uruza. Haleluya. Mureke rero, haleluya, mureke dukunde Imana, kuko ari twebwe duhamagawe, ni twebwe twabwiwe iri jambo, ntabwo ari abo twasize mu rugo hoya, ahubwo genda uri umuryango wawe ngo wibuke ko wahamagawe, mwibuke ko Imana ishaka ko tubigenza gutya na gutya. Yenda wababwira kuwa kane mukazazana ahantu, wenda wababwira bakazavuga bati kuko tubwiye kabiri gatatu, ntabwo ibyo uvuga ari amagambo gusa, ahubwo bifite iyerekwa. Rureke tujyane, nagira ngo nkubwire ngo urahamagawe bundi bushya. Haleluya. Akira amavuta mashyashya. Haleluya. Akira amavuta yo kumvirwa. Imana yacu nishimwe. Akira gutegwa amatwi n'umuryango wawe. Akira kumvirwa utamwumvikanaga ku bw'iki giterane, ku bw'aya masengesho. Akira imbaraga n'amavuta ku mwanzi wacu yazutse. Haleluya. Yenda yatazuka n'ukuri, ntabwo nanjye kandi ahangaha. Yenda yatazuka nawe ntabwo uruhari, ukiri hahandi. Rero umwami wacu yarazutse, ubwo yazutse rero ni twebwe yazukiye, ni twebwe yapfiriye, ni twebwe yitangiye. Niyo mpamvu agakiza ari akacu. Iki ni igihe cyacu cyo gusenga Imana, iki ni igihe cyacu cyo kuvuga ibyo Imana yakoze, iki ni igihe cyo kuvuga amakuru y'ijuru. Bakabona abamarayika ngo bamanuka, abandi bazamuka. Haleluya. Bivuze ko ibintu byacu bikora, ntabwo ibintu byacu ari amagambo gusa, bifite ibifatika kandi twese turabihamya. Ntekereza ko nta muntu Imana itaragira icyo ikorera, niyo mpamvu tuyifitiye icyizere. Haleluya. Turacyayifitiye icyizere kubikora, turacyayifitiye icyizere kuko Yesu wacu yazutse maze haleluya akongera kwiyereka intumwa, natwe agira kwiyereka muri iki gihe. Yongeye kudutiza ubuzima, yongeye kuduha amahirwe. Mureke mbabwire, ese iri jambo turamuka turihawe